dusenge. Uwiteka mana nziza izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ubanye natwe mu ndirimbo uratunejeje. Wabanye natwe mu kigisho cyabanje. Uri kumwe natwe mu iteranira abana bawe. Mukawe wera abereka ibyemezo byiza bakwiye gufata. Wagiye udufatisha imyanzuro itandukanye kugeza uyu munsi wa none nidushaka kwicara mu cyaha. Wadusezeraniye yuko uzamanika amaboko atsinzwe, uzamutsindishiriza kugira ngo yemererwe kwegera igiti cy'ubugingo mu gihe tugiye kuzajya mu bwami bwawe. Imbere yacu hari intambara idasanzwe, ariko uri Imana yarwanye kandi kanesha. Abantu bawe baraha buri muntu wese uganire nawe muri iri teraniro, kandi umwuka wawe wera akabakaba imitima yacu kugira ngo tutigire abandi, ahubwo twigire ibyacu birebana n'agakiza kacu. Kandi ku musozo, icyubahiro kibi cyawe n'ubwami n'ubushobozi, kuko ari wowe ushobora gukora ikirenze cy'umwana w'umuntu yakora. Tukuburira amaso yacu kureba ikaruvari, kuko ni igisubizo cyavuye, kandi n'uyu munsi wa none kuguhanga amaso nibyo bituma tugira gukiranuka. Reka muri uyu mwanya amasezerano yawe wasezeranije abantu bagiye kubumbura ibyanditswe byera, kandi bakabanza bagaca bugufi kuko badashoboye, ayo masezerano asorezwe muri iri teraniro mu izina rya Yesu. Amen. Tujye kwigana icyigisho kivuga ngo impamvu zitera kurema igishushanyo. Impamvu zitera kurema iki? Igishushanyo. Bibiliya itubwira neza mu gitabo cyo kuva igice cya 32. Aroni acurira Abisirayeli ikigirwamana cy'ikimasa n'izahabu. Umurongo wa mbere, abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi, bateranira kuri Aroni baramubwira bati, haguruka uturemere Imana yo kutujya imbere, kuko wa wundi Mose, umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa, tutazi uko yagize gute icyo yabaye. Nshuti zanjye, nagira ngo mbabwire ngo ikintu cya mbere aba bantu bageragejwe ni kimwe. Abantu babonye Mose agize gute? Atinze. Niba hari ikintu gikomeye tugiye kugeragerezwa kidasanzwe, ni ikintu cyitwa gutegereza, kigiye kwivanga no kumva twebwe ibintu byose twari twizeye harabayemo gutinda. Mu gitekerezo cy'abakobwa batanu b'abapfu na batanu b'abanyabwenge, Bibiliya itubwira yuko umukwe atinze bose bagize gute? Barahunikiye. Matayo igice cya 24 barimo kutubwira igitekerezo. Igitekerezo muri Matayo, murebe muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 45. Matayo 24 umurongo wa 45. Mbese ninde mugaragu ukiranuka w'ubwenge shebuja yasigiye abo mu rugo rwe kubagerera igerero igihe cyaryo? Uwo mugaragu arahirwa shebuja naza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibintu bye byose. Ariko umugaragu mubi niyibwira mu mutima we ati, databuja agize gute? Aratinze. Gutinda rero twisubirire mu kuva igice cya 32. Isaha y'Imana ibitandukanye n'isaha y'abantu. Abantu bajya bajya mu bintu by'Imana bazi ko bigiye kumara igihe gitoya icyo bari bizeye kigasohora. Ariko Satani ajya akunda kuhagurutsa abantu nk'abo bahagurukijwe n'amarangamutima, ikintu bakagiha igihe gitoya, bazajya kwibona bakibona cya gihe bari bagennye kirangiye, ibyo bari bategereje bitagize gute? Bitabaye. Ntabwo habayeho gutinda, oya, ahubwo abantu babonye Mose atinze kumanuka wa musozi, bateranira kuri Aroni baramubwira bati, haguruka uturemere Imana yo kutujya hehe? Imbere. Ndagira mbabwire ngo byanga byakunda, ntabwo bishoboka yuko abantu batera intambwe badafite Imana ibajya imbere. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo Imana y'iyi si yabahumye iki? Yabahumye amaso n'umutima. Mu magambo make, iterambere ry'isi abantu bategereje yuko hari umwami ugomba kubajya imbere. Kandi byanga byakunda, abantu bazagira amafaranga Imana yabo, Imana yabo izabajya imbere ibashakira inzira. Abantu bazagira isi Imana yabo, Imana yabo izabajya imbere ibashakira inzira. Ariko abantu bazashaka kuyoborwa n'Imana bazemera kuyoborwa n'ijambo ryayo. Iki kintu rero kirakomeye. Baramwegera bati, dushakira Imana yo kutujya imbere, kuko wa wundi Mose, umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa, tutazi icyo yagize gute icyo yabaye. Ndagira ngo mbabaze,
hano muri abantu babahanga cyane abantu bigitwe narabakunze ari Mose n'Imana ninde wakuye abisiraeli mu gihugu cya Egiputa ababyemeza ko ari Imana nibyo rwose igitabo cyo kuva igice cya 20 umurongo wa 4 Imana irimo gutangaza amategeko yayo yavuze ko ariyo yikuriye abisiraeli mu ki kubw'ibyo rero mbere gato yuko abantu baramya igishushanyo mbere yuko abantu bikorera igishushanyo hari ikigomba kubaho icyubahiro cy'Imana kigomba gukurwa ku Mana cyarangiza kigashyirwa kuki ku bantu abantu bagomba gukura amaso ku Mana bakagira undi muntu babona kandi vuba bidatinze ubw'igishushanyo cy'inyamaswa nacyo kigomba kuremwa cyarangiza kigahumeka kikicisha batacyumvira byanga byakunda hagomba kuboneka umuntu ugomba kwizezwa yuko ari we wayobora urwo rugendo ikintu cyabaye umurongo wa 2 Aroni arababwira ati mukwe turi meta z'izahabu ziri ku matwi y'abagore banyu no ku y'abahungu banyu no ku y'abakobwa banyu muzinzanire nakwibaza ngo izi meta n'iyi mikufi byavuye ijoro rya nyuma abisiraheli bagiye gusaba imana bazajyana bava mu Egiputa imana ari yababwiye ngo bajye kwaka ibintu byazakoresha satani ni umuhanga yasabye abisiraheli yuko bagomba gusaba abanyegiputa n'imikufi n'imitako kandi koko abisiraheli iyo mitako barayibonye ariko ikintu gitangaje iyi mitako niyo yavuyemo iki gishushanyo abantu bose bakweturi meta z'izahabu zo ku matwi yabo bazishyira Aroni arazenda azishyira mu gifite ishusho ashaka aziyazamo igishushanyo cy'ikimasa barangije baravuga bati iki nicyo mana yawe wa bwoko bw'abisiraheli we hari hashize iminsi ngayo imana itanze amategeko kuva 20 kuva 32 nta minsi myinshi yari ishize ntayo ariko birashoboka yuko abantu babanye n'Imana bakabona ubutware bwayo bakabona ubushobozi bwayo bashobora kwibagirwa yego rwose abantu barimo baribagirwa cyacyo kwibagirwa nicyo cyaha abantu barimo gukora uyu munsi hano ikintu gikomeye ni iki abisiraheli bahise batangira mo Aroni yarababwiye ati iki nicyo mana yawe wa bwoko bw'abisiraheli we yagukuye mu gihugu cya Egiputa Aroni abibonye yubaka igicaniro imbere yacyo igicaniro gikoreshwa mu misengere avuga ijwi rirenga ati ejo hazaba umunsi mukuru w'Uwiteka ariko najya mbabaze igishushanyo ni iki Uwiteka ariko Aroni umutimanama waramushinje umwibutsa yuko ibintu arimo gukora nta mana igize gute irimo kubw'ibyo rero yashatse ko ibintu by'Imana biraza koroswa kuri wa munsi mukuru wo kuramya cya gishushanyo bivuze ngo iki rero igishushanyo kiri imbere hano yacu byanga byakunda kigomba kuba gifite izindi mpamvu ariko cyoroshweho iyobokamana jambo Imana rirakomeza rikavuga ngo bukeye bazinduka kare batamba ibitambo byoswa bazana ibitambo by'uko bari amahoro abantu bicazwa no kurya no kunywa bahagurutswa no kugira gute no gukina Uwiteka abwira Mose ati manuka ugende kuko ubwoko bwawe wakuye mu gihugu cya Egiputa bwiyononnye mu magambo make biriya bintu bakoze ni ibimenyetso byerekana ko atari njye wabakuyeyo ari wowe noneho rero manuka ujye kureba ubwoko bwawe iyo abantu banze kuba abantu b'Imana Imana ibemerera uwo bashaka ko abayobora akaba ari ubabera Imana yabo hari amagambo nifuza yuko mumenya mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi abafite iyi versiyo ni versiyo yo mu 2 ingeri ya 2 muri 2016 muri iki gitabo banditse ngo iki muri iki gitabo page ya 257 page 257 baranditse ngo kubera ko mu Misiri bari baramenyereye ibishushanyo by'Imana zifatika byari byarabakomereye kwiringira Imana batabona reka mbabwire uko abantu bagenda batinda muri Egiputa y'ibyaha
uko abantu barimo kuza muri iri torero ariko bafite ibigirwamana babanjemo bagifite imihango n'imiterekero n'imiziririzo y'amadini bahozemo. Kimwe mu bibazo bivuka nuko usanga uburyo Imana ishaka kuyobora iri torero, usanga abantu bo bashaka ku itorero riyoborwa mu buryo bw'amadini bahozemo. Iyi niyo mva n'imvano y'inyigisho z'ibinyoma, iyi niyo mva n'imvano y'imyuka irimo gutwara abantu. Abantu ntago bemeye ngo Imana ibayoboresha uburyo bwayo. Ikindi kintu gikomeye hano, ndetse bari baragezaho bishingikiriza kuri Mose mu rwego rwo gukomeza kwizera kwabo. Iyo kwizera kw'abantu gukomejwe n'umuntu aho gukomezwa n'Imana, rero byanga byakunda abo bantu babari mu kaga. N'uyu munsi urabaza umuntu uti kutakiza gusenga, umuntu w'Imana kanaka yambwiye ko ibihe byahindutse. Urabona njyewe sinzi gusoma, nta nubwo rwose nzi kwandika, ariko buriya ndi umuntu wubaha abantu b'Imana iyo bavuze ndabyumva. Kanaka yarambwiye ngo ibi bintu birimo urujijo, nzabe ndetse gusenga. Ariko rero n'Imana irabibona, none se nabigirane naza nanjye nzaza. Reka mbabwire, nimwirinde yuko kwizera kwanyu twakuba twaza twebwe ababwiriza, kandi mwirinde kwizera kwanyu kugutwarisha baba pastor. Ahubwo kwizera kwawe niba ugufite ukwigumanire, uwo waguha n'umwe ni Yesu Kristo wenyine. Aha muri iki gitabo barakomeje barandika ngo hari ibintu byinshi byari byarabaye, nyamara ibyo ntibabikoze, maze bidatinze ntibagira icyo bitaho, barirengagiza kandi bica amategeko. By'umwihariko ibi byagaragaye muri cya kivunge cy'abanyamahanga. Uru rugendo kuva iri torero ryatangira mu cya 1844 ryahagurukanye n'ikivunge. Ni nayo mpamvu twagiye tugira abantu bashaka kuzana imyuka ya kirokore, bashaka kuzana imyuka y'amayerekwa. Hagiye hagaragaramo abantu bafite n'ubwaka, aba bantu bagashaka kuzunguza itorero kubera yuko bashakaga yuko ibintu bisa naho bahoze. Ariko Imana ntabwo yigeze ibyemera. Ikivange rero dufite abantu twahagurukanye turirimbana isabato ariko batigeze bayihuka n'umunsi n'umwe. Dufite abantu turirimbana ibyo kwirinda bya temperance batagira temperance n'imwe. Dufite abantu twahagurukanye bavuga ngo barabatijwe ariko batazi kubyarwa n'umwuka wera icyo bisobanuye. Dufite abantu twahagurukanye bavuga yuko iri zina ari iryabo, ndetse bakadodesha imyenda yanditseho ibirangantego by'itorero, ariko mu by'ukuri wajya mu bukwe bwabo, wajya mu minsi mikuru yabo, wajya ku kazi aho bakorera ugasanga ni abashyitsi ku budivanisti. Barahari ntibahari? Icyo ni ikivunge twahagurukanye mbere yuko igishushanyo cy'inyamaswa kiremwa. Hari abantu bagomba kubanza bakavamo, buri muntu wese agomba kwerekana ikimushimisha. Hasi baranditse ngo hari bamwe bazanye igitekerezo cyo gusubira mu Misiri, ariko ari ugukomeza bakagikanani cyangwa gusubira mu Misiri, imbaga yose yari yiyemeje kudakomeza gutegereza Mose. Abantu bacitsemo ibice, hari abantu bari bamwe batanze igitekerezo baraje bavuga batumva rero mureke twishyireho umugaba twisubirire hehe mu Egiputa. N'uyu munsi wa none hari abantu bafite agatima gahengamiye ku nyigisho bahozemo, agatima gahengamiye ku myizerere y'ibinyoma bahozemo, kandi aba bantu buri gihe akabaye kose baba bashaka gukura abantu aho bari mu rugendo ngo babasubize aho bahoze. Reka mbabwire, hari amatsinda meza ayoborwa n'ijambo ry'Imana, ariko hari amatsinda menshi abantu nibatitonda azongera akabasubiza aho baboze bakisangayo. Kuko igihe cyose hari abantu bateranye bashaka gusubira mu Egiputa bagomba kubona umugaba. Ikintu rero gikomeye hano ngo bumvise ntashyikizo, abantu bifuzaga igishushanyo gihagarariye Imana kugira ngo kibajye imbere mu cyimbo cya Mose, kandi aba bantu bakoze iki gishushanyo cy'inyamaswa iki gishushanyo ngo bashakaga iki? Bashakaga yuko nibaramuka basubiye mu Egiputa bazakirwa kubera cya kintu. Mu magambo make, ni iki kizaranga yuko ubuprotestani bwayobye busubiye mu biganza by'ubupagani bw'ubugatulika? Ikizabiranga nta kindi ni uko imbere yabo bazaba bitwaje igishushanyo cy'iki? Igishushanyo cy'inyamaswa. Nicyo kizabereka, kizereka Roma ngo abana bagarukiye ku mubyeyi, abana bagarutse mu biganza by'umubyeyi. Icyo nta kindi, nicyo bagomba kwitwaza. Ibi bintu birakomeye. Paje 258 abakurambere n'abantuzi baranditse ngo bavugaga yuko cya gicu cyari cyarabayoboye kugera ubwo cyahagaze burundu ku musozi.
kitazongera kubayobora mu ngendo zabo. Bagombaga kugira igishushanyo kigisimbura, kandi nk'uko byari byasabwe iyo bafata umwanzuro wo gusubira mu Misiri, bari kwakirwa neza n'abanyamisiri kubwo ibyo gishushanyo babaga bashyize imbere nk'Imana yabo. Mu magambo make, igishushanyo cy'inyamaswa kizafasha ubuprotestani bwayobye kongera gusubiraho bwaturutse mu bugaturika. Reka mbabwire, igishushanyo cy'inyamaswa kiremerwa iki? Kiremerwa yuko inkingi y'igicu yahagurutse, kandi abantu bo bashaka kugenda uko bagize gute bashaka. Kubw'ibyo rero, ubwo inkingi y'igicu yahagaze rero ikaba yaraduparitse hano, nimureke twebwe twikorere igishushanyo kidushakira inzira dusubire mu Egiputa. N'ubu niko bimeze, igishushanyo cy'inyamaswa kizashyirwaho kubera ko abantu bangiye Yesu ko ababera umwami n'umukiza, ko abayobora mu buzima bwabo, ko imibereho yabo n'ahazaza habo n'imisengere yabo n'inyigisho zabo biyoborwa n'umwami Yesu. Iki hano baranditse ngo akaga nk'ako kari kadutse kasabaga umuntu udakebakeba ufata umwanzuro kandi ufite ubutwari butadohoka, umuntu ushyira icyubahiro cy'Imana hejuru y'ibintu byose, niyo waba umutekano we bwite cyangwa ubuzima bw'ubwabwo. Nyamara uwo muyobozi w'Abisirayeli wari w'icyo gihe ntiyari afite iyo mico. Abantu bagomba kubuza abantu kurabya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Bagomba kuba bafite ibimenyetso Imana yashakaga ko Aroni agira, ariko ikibazo gikomeye, Aroni ntabyo yaragize gute? Ntabyo yari afite. Icya mbere, kuba umuntu udakebakeba. Icya kabiri, kuba umuntu ufata umwanzuro. Icya gatatu, kuba umuntu afite ubutwari butadohoka atitaye ku mpinduka zabaye. Icya kane, umuntu ushyira icyubahiro cy'Imana hejuru y'ibintu byose. Icya gatanu, niyo umutekano we bwite cyangwa ubuzima bw'ubwabwo bwajya mu kaga ntahindura umwanzuro. Ibi byangombwa nibyo byangombwa Imana izaha abayobozi bazaba bayoboye mu gihe nyirizina igishushanyo cy'inyamaswa kizashyirwa ahagaragara. Ariko ibyanditswe byera nasomye muri iki gitekerezo batubwira yuko mbere gato yuko Yesu agaruka abayobozi benshi bazaba bameze nkande nka Aroni. Bazaba ari abantu badafite itegeko mu miryango yabo, abantu bakora amahano mu ngo zabo babireba, ariko uko guhuzagurika ko mu ngo zabo kuzaba kunagaragara mu nsengero bayoboye, umuntu azaza abona abantu binjira ibintu byazabye, inyigisho z'ibinyoma n'iz'ukuri atazitandukanya bimere nk'uko n'abana be basanzwe bitwara n'umugore we. Iki kintu ni ikintu gikomeye, dukwiye gusenga cyane kugira ngo Mwuka Wera ayobore iki itorero. Indirimbo ya 53 iravuga ngo Mwuka Wera ube hafi y'abake y'abakristo. Nshuti zanjye, iki kintu ni igiki? Ijambo ry'Imana ritwereka neza yuko ikimenyetso cy'inyamaswa ndetse twaraye twize n'igishushanyo cyayo bizaba, ariko harimo n'akandi kavuyo k'ibimenyetso by'iminsi y'imperuka, ku buryo bizaba ari akavuyo gakomeye. Abantu bazaba bafite akavuyo kenshi barimo kureba, ku buryo kumenya icyo kintu bizaba bisaba abantu bapfukama kandi bagasenga. Ni ikihe kintu kirimo gutuma abantu bacanganyukirwa? Nuko umuntu arimo arabanza akabona agapfukamunwa agahita avuga ati none iki ni igishushanyo cy'inyamaswa. Kandi mu mezi nk'atanu yarashize yari yabanje kubona umuyobozi w'idini n'umuyobozi wa polisi bahagararanye abyita igishushanyo cy'inyamaswa. None bazanye agapfukamunwa ati reka da naribeshye cyagiye bwa mbere, ahubwo neza neza igishushanyo cy'inyamaswa ni iki ngiki. Byarangira hakaba haje urukingo ati urugo rurakatsindwa, uru runyagwa ruzica abantu, ahubwo nari nibeshye cyagiye bwa mbere n'ubwa kabiri, iki kinyagwa nicyo gishushanyo cy'inyamaswa. Reka mbabwire, ndagira ngo mbabwire ngo ibintu bizakomeza kugenda biza kandi byihindaguriza. Mu magambo make, dufite igihamya kiri mu gitabo cy'ivugabutumwa kivuga ngo ibintu bizaba mu isoza ry'isi bizaba ari ibintu tutabasha gushyikira n'ibitekerezo byacu. Isi izaba irimo akavuyo. Matayo 24, Matayo igice cya 24, mbere yuko twinjira murebe igihe abantu bazaba barimo. Abantu bazaba bari mu gihe kigoranye ku buryo hatabayeho ibanga ryo kwihererana n'Imana. Abantu bazayoba kandi umubare munini w'abantu bizeraga ubutumwa twizera bati bazita ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni. Ariko ndagira ngo mbabaze, inyigisho z'abadayimoni ni izihe?
mutekereza ko ari inyigisho z'imyuka gusa. Ejo bundi abo twiganye twabonye yuko imyuka ifite n'inyigisho zirenga esheshatu, kandi izo nyigisho ugasanga ni inyigisho natwe twajyaga twigisha kuko ariko kuri kwa Bibiliya, ariko imyuka nayo yihaye kwigisha iyo nyigisho kugira ngo ivangire imitekerereze y'abantu. Matayo 24. Ibintu bizaba bimeze gute? Namwe mumbwire uyu muntu ubayeho gutya kugira ngo afate umwanzuro amenye gutandukanya ukuri n'ibinyoma, icyo bizasaba. Ibyerekeye kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwa Yesu, byanga byakunda iki gishushanyo cy'inyamaswa kigomba gushyirwaho mbere gato yo kugaruka kwa nde? Kwa Yesu. None mbere gato yo kugaruka kwa Yesu ibintu bizaba bimeze bite? Matayo 24. Yesu yarari kumwe n'abigishwa be, arangije abereka iby'urusengero, bamwereka iby'urusengero, arangije ababwira yuko nta buye rizasigara rigeretse kurindi. Umurongo wa gatatu, yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa be baza wari bagize gute? Murebe muri Bibiliya zanyu bagize gute? Ndagira ngo mbabwire ngo nimugerageza ako kantu, ako kajambo kitwa biherereye mu gasuri nyeho. Nta muntu n'umwe ushobora kumenya ibihe byerekera, abikuye kuri radio, abikuye kuri televiziyo, abikuye kuri WhatsApp na YouTube. Ahubwo gushaka guhumurwa amaso ngo umenye aho ibihe byerekera biragusaba wowe n'Imana yawe kwiherera. Ntabwo bigusaba kujya gusura kwa Musoni ngo umubaze umwanzuro yafashe. Ntabwo bigusaba guhamagara abantu baturanye na Musoni ngo babaze ngo ese Musoni ari mu ruhe ruhande muri iki kibazo twahuye nacyo. Oya, kwihererana na Yesu iki kintu gikomeye. Bari bihereranye nawe, barangije baramubaza bati tubwire bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka isi ni ikihe. Yesu arangije atangira kubabwira ibintu bitandukanye. Muri iki gice cya 24 nagerageje kurebamo ibintu bigeze kuri 14 bizaba ari akavuyo karimo kwivanga cyane ku buryo abantu no kumenya ubwabo, kumenya igishushanyo cy'inyamaswa igihe cyaremewe, kumenya igishushanyo cy'inyamaswa igihe cyahumekeye, no kuzamenya igihe cyaherewe itegeko ryo kwica abantu. Hari abantu batazamenya ibyo bintu ari abashyitsi kuri byo. Kubera iki? Kubera aka kavuyo. Ikintu cya mbere kizaba gihari, Yesu yavuze ko hazaba hari ubuyobe, abwira abigishwa be kwitondera iki? Ubuyobe. Bivuze ngo iki? Ni ukuvuga ngo uyu munsi wa none ubuyobe burahari, kandi mu by'ukuri n'ubuhanuzi burimo burasohora. Kumenya gutandukanya ubuyobe rero, kumenya gutandukanya ubwaka no kubutandukanya n'ubuhanuzi nyakuri bwasohoye, birasaba amaso y'umwuka no gupfuka mu munagase. Munambara ikomeye. Nahoze nsomamo umugabo witwa page 136, page 137. Yego, page 137 kugeza kuri page 138. Page 138 bavuzemo umugabo witwa Thomas Munze. Mutega amatwi mwumve. Yari umuntu ushishikaye kurusha abandi mu bwaka. Yari umuntu ufite ubushobozi butangaje bwajyaga kuba bwaramushoboje gukora ibyiza iyo buza gukoreshwa neza, ariko ntiyari yarize amahame y'ibanze y'idini. Kutagira ubumenyi ku mahame y'ibanze y'idini nicyo kintu gitumye abantu n'ubu barimo kuvuga ngo itorero ryahindutse iki? Baburoni. Ni ikibazo. Uyu mugabo Thomas Munze, nk'uko abandi bakaba bigenza, yari yaratwawe n'icyifuzo cyo kuvugurura isi. Kuvugurura iki? Isi. Maze yibagirwa ko ubugorozi bukwiriye gutangirira kuri we ubwe. Hari abantu barimo kwiruka bashaka kuvugurura isi, bashaka kuvugurura abaturanyi babo, ariko ntibemere ngo ubugorozi nyakuri buhere mu mitima yabo. Thomas Munzeri niko yari ameze. Yari afite inyota yo kubona umwanya wo hejuru no kwemerwa mu bandi bantu, kandi ntiyifuzaga kuba uwa kabiri ku muntu uwo ari we wese ndetse no kuri Luteri. Yavuze ko mu gufata ubutware bwa papa bakabusimbuza ubw'ibyanditswe, abagorozi babaga bari gushinga ubundi bupapa butandukanye n'ubwe. Ubwe yivugiraga ko yatumwe n'Imana kugira ngo atangize ubugorozi nyakuri. Imana yahagurukije Martin Luther ngo atangize ubugorozi mu baki? Asohore abantu muri Kiliziya Gatulika. Uyu mugabo nawe Thomas Munzeri yarahagurutse ati nanjye Imana yampaye kuvugurura kugira ngo nsohore abantu mu bugorozi bwa Martin Luther. N'uyu munsi wa none turabafite.
Imana yahagurukije abadivanisti kugira ngo bagorore amadini ya giprotestani yayobye kandi abo bantu babashe guhagarara ku rufatiro ariko twatangiye kugira n'abandi bantu bashaka gusohora abantu mu itorero ry'abadivantisti Thomas Munze uyu nguyu yaravuze ati umuntu ufite uyu mwuka afite ukwizera nyakuri nubwo mu mibereho yatabona ibyanditswe byera na rimwe abigisha babaka bemeye kuyoborwa bishingiye ku marangamutima bagafata ko igitekerezo cyose kibajemo n'imbaraga ibahata byose ari ijwi ry'Imana intari mufite abantu bajya bumva ijwi ry'Imana se ijwi ry'Imana ryambwiye ngo sinzasubire gusenga ijwi ry'Imana ryambwiye ngo pastor wacu buriya ni umupagani ijwi ry'Imana ryambwiye ngo aba bantu bose bigitwe bigiye kugenda gutya ubu dufite abantu atakwereka page n'imwe y'ibyanditswe byera ishyigikira amahitamo ye ahubwo akubwira ko ari ijwi ry'Imana ababaka bakomeje gukoresha imbaraga zayo zabo niyo mpamvu bagendaga bakagera kure birenze urugero bamwe bageraga ubwo batwika bibiliya zabo bavuga ngo inyuguti iricisha ariko umwuka atanga ubugingo bageze aho batwika iki ibi bintu turimo turabyiga mu byo Yesu yavuze ngo muzirinde iki ubuyobe ndetse inyigisho za munzeri zanyuraga irari ry'abantu bashaka kudushya abantu bahoraga bashaka utuntu dushya barambiwe ibintu bimenyerewe aba bantu bageraga kuri Thomas Munzeri bakavuga ati uyu mugabo areba kure ruteri warabeshya kandi ikindi kintu gikomeye ngiki ari nako zashyigikiraga ubwibone bwabo hakoreshejwe kurutisha ijambo ry'Imana imyumvire n'ibitekerezo by'abantu inyigisho ze zakiriwe n'abantu ibihumbi byinshi bidatinze yavuze ko atemera ko mu materaniro yo gusenga hamwe gusengera hamwe habamo gahunda Thomas Munzeri yaravuze ati rekata abantu mu gihe baje gusenga Imana nta bintu bya gahunda uko umwuka gufashe niko ugomba gukora niba umwuka aguhaye ikibwirizwa cy'amasaha atatu gitanga amasaha atatu niba urimo gusenga ukumva byakomeye komeza ukurure nta mpamvu ibintu byo kuvuga ngo gahunda ngwira kurikirwa ni Thomas Munzeri yaravuze atahana abantu basengera nta gahunda igomba kuhaba ariko turabafite abantu bavuga ko itorero rizize kugendera kuri gahunda Thomas Munzeri yakomeje kuvuga ko kubaha ibikomangoma ari ukugerageza gukorera Imana na Beliyali ariyo Satani ibikomangoma bari abanyapolitiki arangije arababwira ati mu gihe turi mu butumwa bwiza nta mpamvu zo kumva leta nta n'ikintu dupfana nayo nta mpamvu zo kumva umutegetsi nuramuka umuhagaze imbere kandi ufite bibiliya uzamenye yuko ubwo ngubwo urimo uraramya Satani n'ubu dufite abantu babona pasiteri ku murenge yagiye kurema igishushanyo cy'iki cy'inyamaswa hoya hoya Thomas Munzeri aba bantu amaze kubabwira ko nta hantu bagomba guhurira na leta abantu barazamutse bashyuha mu mutwe mutega amatwi intekerezo z'abantu zari zaratangiye kurambirwa igitugu cy'ubutegetsi bwa papa nanone zari zirambiwe kuba munsi y'amabwiriza y'ubutegetsi bwa leta noneho inyigisho za Munzeri zo kwivumbagatanya yavugaga ko zishyigikiwe n'ijuru teye abantu kuba ibyigenge maze zihine urwikekwe n'irari ryabo ibyo byaje kubyara kwigomeka n'imyivumbagatanyo maze igihugu cy'Ubudage cyuzura imivu y'amaraso ubwo ruteri yabonaga ingaruka ubwaka buteje ubugorozi yagize umubabaro mu mutima wikubye kabiri uwo hari hashize igihe kirekire yari yaragiriye ahitwa Erfurt ndagira ngo mbabaze ibi bintu dusomye kuri Thomas Munzeri ibi bintu biri imbere yacu mu ipica y'ubuyobe n'ubwaka birahari n'ibihari aka gahinda Martin Luther yari afite aba bayobozi b'itorero ntabwo bagafite baragafite uzi kujya kubona ukabona umwizera wajya gusuhuza uramubwiye ati Yesu ashimwe arakubwiye ati ashimwe ashimwe ikintu uburyo mwatanze uburozi mukaba mwamamaza abantu mubigisha inyigisho z'ibinyoma itorero mwararigurishije Imana izabibabaze umwizera kandi ubwo warumubwiye ngo Yesu agire gute reka ngire ikintu mbabwira Yesu yavuze ko hazabaho ubuyobe avuga yuko hazabaho intambara nimuha ibi bintu by'intambara nimuha intambara zo zizakomeza umuntu umwe yavuze yuko yeretswe Imana yamweretse ko hagiye kuba intambara hano mu Rwanda murabiza abantu bari kuri YouTube bahora bahanura iby'intambara ahanura yuko abantu bagomba gushaka uburyo bava mu Rwanda bakagenda ariko yahungiye mu kindi gihugu intambara ihita ibayo baramubwira bati kuki weretswe iyo mu Rwanda ntiwereke iyahe iyaho wahungiye
n'ubuyobe abadivanisti basigaye bagira amayerekwa ibintu byose nta jambo ry'Imana nta gusenga ndagira ngo mbabwire ngo igishushanyo cy'inyamaswa kigomba kugira imbaraga kigahumeka abadivanisti bo batakibasha guhumeka muracyabasha guhumeka mu mwuka wera aya magambo arakomeye hari ibintu bidasanzwe Yesu yakomeje avuga yuko hazabaho kugambanirwa hazabaho kubabazwa no kwica abana b'Imana bazira izina rya nde izina rya Yesu izina rya Yesu bazazira ariko uyu munsi wa none umuntu bitewe n'amahitamo ye cyangwa se kutumvikana n'abandi agahura n'ikibazo ikintu cyose kirimo kiraba umuntu agatavuga ataka nakarengane ijambo ry'Imana nibyo koko ako nakarengane ariko ijambo ry'Imana ritwereka ko ari akarengane kazaza gasoza none ubu uyu munsi wa none ubu dufite abantu barimo kwigisha yuko nta kandi karengane kazabaho akarengane kari karavuzwe mu byanditswe byera nakangaka ndabizi neza ko hano muri riteraniro turimo hari abantu barenganyijwe ku bw'amahitamo yabo hari abantu bari ahangaha batakiri ku kazi hari abantu bari ahangaha batakiri mu mashuri hari abantu bari ahangaha imbere yanjye batagifite ubuzima bwabo kuko bwari buteretse imbere ako ni akarengane ariko bana b'Imana nubwo mwarenganyijwe ndetse isi ikabibaguye nabi ariko ubu ngubu tuvuge yuko akarengane k'itegeko ry'icyumweru abantu b'Imana bazira isabato aka karengane ubu kahise kavangirwa n'urukingo ubu byararangiye twaba twibeshye twaba twibeshye twirinde kubyina mbere y'umuzima Yesu yatanze ikindi kimenyetso yuko hazabaho gusubira inyuma gusubira inyuma abantu ntabwo babibonamo ikimenyetso nta mudivanisti uzasubira inyuma adafite amasomo yo kwireguza umuntu wese n'usubiye mu bupagani azaza yerekana amasomo umuntu ushaka kwisubiriraho bamwemerera kwambara ibyo yambara bamwemerera gukubitaho amaherena akambara amasheneti agafunga ipantaro akaza ku ruhimbi azaza yicara ababwira ati kwa kana kamwe idini ryo kwa kana kako babikora sabana b'Imana se narangiza ahita avuga ati rega Imana yagaragaje yuko ifite abana bayo mu madini yose ndagiye igihe n'ikigera Imana izangarura ibihamya byose bisubiza abantu inyuma bazabibona ibihamya bikura abantu mu rusengero bazabihimba ibihamya byereka abantu ko bakwiye gusohoka mu itorero bazabihimba ibihamya bituma abantu bacika ingo zabo bagahinduka inzererezi bagatandukana n'abagore babo bazabihimba gusubira inyuma kuzagaragara mu rwego rwo hejuru ibi bintu mu gihe bizaba birimo ntibibibagize yuko inyamaswa nayo izaba irimo kugira gute izaba irimo gukora niyo mpamvu dukeneye amakenga yo mu rwego rwo hejuru duhabwa n'Imana dukeneye guhumurwa buriya Laodikiya umuti wo gusiga ku maso ntabwo ari umuti wo kureba Yesu n'ubugira neza bwe gusa ahubwo umuti Laodikiya ikeneye wo gusiga ku maso ni umuti wo gucekinga ibintu byose kugira ngo imenye ibintu birimo kubera icyarimwe Laodikiya ibashe kumenya umugambi w'Imana n'imitego ya Satani Yesu yakomeje avuga ko azaboneka abahanuzi b'ibinyoma. Abahanuzi b'ibinyoma bagomba gukora, ariko nagira mbabwire, mu gihe abahanuzi b'ibinyoma bazaba barimo gukora, ibyahishuwe nabyo bitubwira umuhanuzi w'iki noneho? Umuhanuzi w'ibinyoma we uzaba akomeye cyane. Reka mbabwire, ubu twebwe turimo turagenda tureba ibintu by'ubuhanuzi bisanzwe, ariko tukibagirwa uburyo ku musaraba ikaruvari hari abantu baje basobanura nabo ubuhanuzi kugira ngo urupfu rwa Yesu rutagira icyo rumara mbere gato yuko Yesu agaruka hazaboneka abantu basobanura ubuhanuzi nabi kugira ngo imbaga yari yarayobye itaza kumenya icyerekezo kibirimo kuba none murimo murishyira mu bintu by'ubuhanuzi nk'uko ubuhanuzi mwawushyize ku ruhande bibiliya mwayishyize ku ruhande uri murakubitana n'umuntu Imana yanyeretse yuko ibi n'ibi n'ibi reka mbabwire nimuve mu mayerekwa musigarane ijambo ry'Imana mu biganza Yesu yavuze yuko hazabaho gukonja k'urukundo hazabaho ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa ntabwo buzigishwa ngo abantu bose babwakire kuko abantu bazaba baradanangiwe na Satani bakunze ikinyoma kuruta uko bakunze ukuri ubutumwa bwiza buzabwirizwa ngo bube ubuki ubuhamya bivuze ngo uyu muntu yarabyumvise yabihaye agaciro cyangwa ntiyabihaye agaciro
niyo mpamvu nagira ngo mbabwire bene data ntago twaje ahangaha tuje gushaka abayoboke oya nta nubwo twaje ahangaha tuje kugira ngo tujijishe abantu oya twazanye ubutumwa bwiza kugira ngo bube ubuhamya wasigara wemera utakwemera wayoboka imana utayiyoboka icyo twagombaga gukora twatumwe twageze gute twaragikoze ariko amagambo nasomye n'ubu butumwa bwiza kugira ngo satani butageraho bwagombaga kugera ubutumwa bwiza ngo inzira zose bwacagamo satani azazifunga ntimubone turi hanze gutya turimo gukora amateraniro gutya aya ni amahirwe mudakwiye gukinisha mwibuke yuko uko mwicaye aha hari abantu bahanuye ko aya mahirwe tutazongera kugira gute tutazongera kuyabona hari abantu barahiye baravuga bati nimuramuka mwongeye kubona umubatizo ugarutse mu rusengero mukabona ifunguro ryera ribaye mukabona abadive basenze kuva mu gitondo bagakora amateraniro noneho mwarangiza mukabona abantu bari mu mavuna ku muhanda barimo barabwiriza inyamaswa n'igishushanyo cyane ibyo bintu nibiramuka bibaye muzamenye ko nababeshye umuntu uri aha watuye ayo magambo yihane mujye mwirinda amarangamutima ntukajye wemerera amarangamutima yuko atuma uvuga ibyo ushaka imana niyo igena amahirwe ariko ubu butumwa bwiza icyo nagira ngo mbabwire nubwo imana ibaye ikinguye akayira ariko nagira mbabwire ngo hari abantu biteguye kugenda bafunga amayira bamwe bari muri twebwe abandi bari hanze hari abantu bashinzwe kubuza ubutumwa bwiza kugenda kandi bitwa yuko bari mu butumwa bwiza hari n'abantu bashinzwe kubuza ubutumwa bwiza kugenda ariyo gahunda yabo bahawe na Roma ngizi intambara ebyiri turimo kurwana uyu munsi wa none nababwiye ngo uyu mugoroba ibintu turimo kwigisha gerageza ugabanye akajagari ubibika ahantu byibuze ukanguke muri wowe ugende ubikoremo ubushakashatsi imana iguhumura amaso kugira ngo umenye ibihaho bijya kuko niba udahumutse rero uri butangire kwitiranya ibintu iyo umuntu arebera mu birorirori ashobora kubona umugabo ufite ibigango akamwitiranya n'umugore ubyibushye ni nako bimeze iyo tudafite umwuka w'imana ikintu kiraba tukakitiranya n'ikindi nshuti zanjye yesu yarakomeje avuga iby'ikizira gihagaze ahera iki kizira gihagaze ahera ni iki abantu benshi ejo bundi nabonye barafataga ifoto y'umupasitoro ntabwo niriwe mvuga izina rye mu byigisho nk'ibi ntabwo tujya tuvuga amazina y'abantu bafata n'undi munyapolitike runaka bari bahagaze ahantu ku ruhimbi bafatanye mu kiganza umuntu arangije ahita akubitaho ati Matayo 24 umurongo wa 15 yasohoye ubu wabona hari umuntu uzatubwira ngo tuzongere tubitegereze byarangiye ahita avuga yuko ikizira cy'umurimbuzi cyahagaze ahera ariko ndashaka kubasomera iki ijambo ry'imana rivuga ikizira cy'umurimbuzi ni iki ni igiki paje y'ijana na 99 harimo amagambo akomeye paje y'ijana na 99 hano baranditse ngo ubupapa bushyiraho ikizira bazashyiraho ikizira cy'umurimbuzi tumaze kwerekana mu buryo bwuzuye icyo dutekereza ko ari ugukuraho igihoraho cyangwa ubupagani noneho turibaza tuti ni ryari ikizira cy'umurimbuzi cyangwa se ubupapa cyashyizweho cyangwa cyashinzwe agahembe gato gafite amaso nk'ay'umuntu ntabwo katindaga kureba igihe cyose inzira yabaga yuguruwe kugira ngo kagere ku majyambere yako kandi kishyire hejuru uhereye mu mwaka wa 508 iterambere rye ryo kugera ku butware buhanitse ntacyo warigereranya nacyo aha barimo barerekana yuko ikizira cy'umurimbuzi ari ubupapa bwagombaga guhagarikwa mu mwanya ndetse bukagenda abantu bakabushyira mu mwanya w'imana kugeza igihe buzaza buvuga bakagira ngo ni imana yagize gute yavuze kubw'ibyo rero kuva muri 508 ikizira cy'umurimbuzi mu buryo bwa mbere cyahagaze ahera muri mu mwaka wa 70 kuboneka kw'ingabo z'abaroma ku butaka butagatifu bwa isirayeli nacyo ubwacyo cyari ikizira cy'umurimbuzi gihagaze ahera mu magambo make ni isomo rimwe rifite ubusobanuro butandukanye ariko ikizira cy'umurimbuzi muri iki gihe cyacu hagaragaza neza ko igihe satani azihindura kristo igihe satani azihindura kristo yarangiza akagaragara ku masitade amwe n'amwe yo mu isi
yiyambitse ipica ya Yesu ngo Satani azatangaza ibintu bibiri. Azatangaza ibintu bibiri yuko amategeko yose yasimbuwe n'urukundo, abantu bagomba gukundana nk'uko Yesu yabakunze, kandi azababwira yuko isabato abantu basengagaho bitewe n'ubusabe bwa benshi. Isabato yimuriwe ryari? Ku cyumweru. Ayo magambo mwarayasomye mu kwitegura kaga gaheruka, mwarayasomye. Icyo gihe rero Satani abantu bazaba bamushyize mu bitekerezo byabo no mu mitima yabo nkaho ari Kristo waje. Kubwibyo icyo gihe nanone ikizira kizahagarara he? Ahera. Ikindi ubwitegeko ry'icyumweru rizasimbuzwa isabato, ndetse abantu bakaryakira nk'uko bakiraga isabato y'Imana. Mu by'ukuri icyo gihe n'ubundi tuvuga yuko kizaba gihari. Ariko nagira ngo mbabaze, umunyapolitike wahani wanyu nasuhuzanya n'undi kiraba ari ikizira cyahagaza he? Umuyobozi w'umurenge aje ku rusengero, pasiteri aramubwiye ati tambuka usuhuza abizera nk'uko twabikoze. Umuyobozi w'umurenge araha arajagaza aha, aha ni ku ruhimbi, aratangiye ati Yesu ashimwe cyane. Umuntu anoshanye n'undi ati wabibonye ibyo tuvuga, ati ntabwo kibonye kizira hera se. Nimwitonde cyane, ndabinginze nimwitonde, nimwitonde musenge, mwirinde, kuko turi mu bintu by'akavuyo cyane ku buryo kwitiranya ibintu biradukoraho. Yesu yakomeje avuga yuko hazaboneka abantu bakwiye gusenga kugira ngo guhunga kwabo kutazaba ku isabato. Yesu yarabizi yuko guhunga ku isabato bizaba ari ikibazo. Kubw'ibyo rero gutera kw'Abaroma kwari kubangamira abantu bo muri Yerusalemu kuko baruhuka isabato. Ni nako bizaba bimeze gutera kwa Roma muri ubu buryo bw'igishushanyo cy'inyamaswa, abazabangamirwa cyane n'abaruhuka iki? Jambo ry'Imana ritwereka muri Matayo 24 yuko hagombaga kuboneka umubabaro utarigeze kubaho. N'uyu munsi wa none umubabaro waratangiye, ariko uyu mubabaro mwa bantu b'Imana mwe mwicaranye hano mwiwita umubabaro usoza. Oya, mwiwita umubabaro usoza. Iri Bibiliya yavuze ko ari itangiriro ryo kugira gute? Ryo kuramukwa. Uyu munsi wa none ntabwo ukwiye guseka umuntu utagifite akazi ke, ntabwo nkwiye guseka umuntu utakiri mu mashuri ye. Oya, ibi ni itangiriro ryo kuramukwa. Ndagira ngo mbabwire ngo nimwirinde kubyina mbere y'umuziki kuko uwacu uri imbere. Yaba twari tuzi ibidutegereje, umwanya muri naho gucirana imanza, umwanya muri naho guhimbirana ibinyoma. Umuntu yicara akareba umubwiriza turiya baramuguze, uyu nguyu bamuhanaguye mu mutwe, uyu nguyu bamugize gute, undi nawe yicara arimo kuvuga ati kanaka yarayobye, nta mu mutwe agira, muzamurebe agiye kuzabimbwa kubera ko ubwo yavuye mu itorero muzamubona yasaze. Izo mvugo ebyiri ntabwo zikwiriye, kuko nagira ngo mbabwire ngo nubwo turimo gupfa ubusa, ikidutegereje kiri imbere. Yesu yakomeje gusobanura iby'abahanuzi b'ibinyoma bazakora ibimenyetso n'ibitangaza, ibimenyetso n'ibitangaza, kubera yuko muri iri torero mu gitabo cy'ibifuzwe byose bagaragaza yuko ibimenyetso n'ibitangaza Imana irimo gukora n'uguhindura umutima w'umunyabyaha ahinduka umukiranutsi. Nicyo kimenyetso gikomeye, nicyo gitangaza Imana irimo gukora mu badivanisti. Ariko kubera ko abantu benshi bagiye baza muri iri torero bavuye mu madini yakoraga ibimenyetso n'ibitangaza, abantu benshi bisa naho bibereka yuko iri torero nta mwami Yesu uryicayemo. Ariko nagira ngo mbabwire, abahanuzi b'ibinyoma bazabikora. None nagira ngo mbabaze, ibimenyetso n'ibitangaza bizakorwa mbere gato yuko Yesu agaruka, ndetse n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo, mubona yuko Amerika izamanura umuriro muranyumva neza ikayoboresha abantu ibitangaza. Amerika ubwayo nta bushobozi ifite bwo kumanura umuriro, ariko muri Amerika harimo amadini ya kirokore, ababwiriza bakora ibitangaza, ndetse n'ababwiriza bava muri iki gihugu cyacu mwirirwa mubona bakora ibitangaza bajya gutozwa kubikora muri Nigeria no muri Amerika. Kubw'ibyo rero kumanura umuriro ni ikintu kizaba kibitangaza. None nagira ngo mbabaze, ibitangaza n'ibimenyetso ku isi bizaba bihiga bagaturika? Nimusubize yego cyangwa oya. Bizaba bihiga abantu bo muri ADPR? Oya. Bizaba bihiga abisilamu? Oya. Ni bande bizaba bihiga? Abandi. Ni ababinyotewe batabimenyereye. Twihuta. Yesu yakomeje kugaragaza ko Kristo azasiga
abantu bazatangira kuvuga yuko Yesu arimo kubonekera mu kirambi ndetse no mu butayu. Umurongo wa 26 Mateyo 24 nuko niba babwira bati dore ari mu butayu ntimuzajyeyo, cyangwa bati dore ari mu kirambi ntimuzagire gute, ntimuzabyemere. Mbere gato yuko Yesu aza, aho yari asanzwe abonekera, abantu bazabara yuko adahari batangire kuvuga yuko arimo kubonekera mu kirambi. Ndagira ngo mbabaze abasaza bara mu kirambi ni hehe? Mzee mwebwe mukuze, mu kirambi ni hehe? Eh, mu kirambi. Yego, ngwino dufashe, ngwino dufashe, tubanze tumenye mu kirambi ni hehe. Kuko ikigaragara ni kimwe, ubuyobe buzaba buriho buzabwira abantu yuko Yesu arimo kubonekera ahantu hangahe habiri. Aha mbere ni mu kirambi. Yego mzee, mu kirambi, mu kirambi ni hehe? Yego, iki kintu dukeneye kukimenya neza. Yego, mu nzu haba aho umuntu yinjirira aho ni sikora nahita, ariko mu kirambi ni mu nzu imbere hagati. Mu nzu imbere ntabwo ari mu nzu imbere hagati. Yego, ntabwo ari ubwo se ni muri salo? Muri salo, bahita muri salo. Muri oya. Yego, muri salo ni hariya naho mwahingukira bagatajya kuhaganirira, ariko handi ni hirya, hajya kuba hirya, si mu cyumba ariko si no muri salo. Yego, ni mu mbere. Yego, yego. Aha, murakoze cyane. Ubwo Yesu azaba ari ahagaragara mu cy'uburezi baranditse ngo umuntu wese uzajya kwiga ibyanditswe byera afite umutima wo guca bugufi no kwemerera Imana ngo imuhindure azahuriramo nande n'uwaryandikishije. Bivuze ngo iki? Guhura na Yesu no kumubona byari bisanzwe bica mu ijambo ry'Imana. Nimurebe Yohana igice cya 14 umurongo wa 20 kumanura. Yesu yavuzemo ibintu bibiri: kuba umuntu ayoborwa n'ijambo ry'Imana, kuba umuntu afite amategeko y'Imana mu mutima we. Ibyo bintu bya Yesu yavuze ko abo bantu Yesu azabiyereka, nzaza aho ari mwiyereke. Mu kirambi rero ni uburyo bwo kuvuga yuko Yesu arimo kubonekera kwa kanaka. Iyi ndwara ntabwo abadivanisti yari isanzwe ari iyacu, yari isanzwe ari indwara y'abantu bo mu madini atandukanye. Aho umuntu aza akakubwira ati kwa mama kanaka hari konegisiyo, ejo bundi najyaga ndwana n'umugabo, nagiye kuhasengera, ndangije mvuye gusenga umugabo duhita twiyunga, ari hantu ni hazima. Undi ati njyewe urabizi ko nabyaraga, inshuro ebyiri nagiye gusengera kwa mama kanaka, umwami Yesu yaranyiyeretse amena, muze mujye muza tujye gusengera kwa mama kanaka. Ibyo nibyo bisobanura ikirambi. Noneho Yesu ahandi hantu bazaba bavuga ko abonekera ni mu butayu. Mu butayu, inyigisho y'ubutayu ni inyigisho yagiye ibaho, muze gusoma mu bifuzwa ibihe byose aho basobanura iki cyigisho. Bavuze yuko hagiye haboneka abantu bajyaga bafata abantu bakabajyana ngo bajye gutandukana n'abantu bajya ahantu mu butayu, ngo niho bakwiyererana n'Imana bakayisanga mu buryo bworoshye. Ariko icyo ntabwo cyari ikibazo. Ndajya mbabwire ngo inyigisho z'abajezuwite zitangira, bafashe gahunda yo kuzaza bakingiranira abantu ahantu kure, ndetse iyi nyito yitwa ubutayu itangira gukoreshwa. Kubw'ibyo uyu munsi wa none dufite abantu bumva ko Imana itakiboneka mu ngo zabo, Imana itakiboneka ku rusengero, umuntu agakora urugendo akajya mu musozi ahantu, umuntu akajya kwihisha ahantu mu bihanamanga. Ariko Bibiliya iravuga ngo iki? Zaburi 75, Zaburi igice cya 75, ese handitse ngo iki? Zaburi 75 75 ku bandi ni 6. Kuko agakiza kadaturuka iburasirazuba cyangwa iburengerazuba cyangwa mu butayu bw'imisozi. Iburasirazuba, uyu munsi wa none abantu barimo bariruka bajya muri Israheli, abandi barajya Imaka kujya gushaka Imana. Noneho amadini ya giprotestanti yo ntabwo yajya Imaka, nta nubwo menshi akunze kujya muri Israheli, ahubwo abantu barimo barashaka uburyo bakora ubutayu bwabo, ubutayu bwayo. Nshuti zanjye, mwitondere cyane inyigisho y'ubutayu. Kubera iki? Iki kintu kirasaba yuko mucyumva neza. Ariko umurongo usoza nifuza gusorezaho muri Mateyo 24
kugira ngo twinjire twibaze ikibazo kimwe igishushanyo cy'inyamaswa n'iki mbere y'icyo ngicyo umurongo wa 28 Matayo 24 Bibiliya iravuga ngo ayintumbiri hose niwe inkongoro zizagira gute zaterane mu magambo make abantu bazaharara ikintu kibi kandi aho ikintu kibi cyose kiri niwe abantu bazarunda umukira niyo mpamvu uyu munsi wa none abantu baruhuka isabato ntibaraba miliyoni 30 ariko abantu batemera imana ubabwira amamiliyoni n'amamiliyoni abantu batemera bemera icyumweru ubabwira uko bangana abantu batemera imana yo mu ijuru basenga imisozi b'abashinwa barangana gute ariko n'uyu munsi wa none aha ni ikinyoma kiri abantu barimo barahajya abantu bakahuzura ariko ahantu kuri kuri abantu bahaba bake cyane ubwo rero nabwo ni ubundi buhanuzi ni muri ibi bihe rero ni muri aka kavuyo kose mbabwiye muri ibi bintu byose bizaba bimeze gutya ni nabwo igishushanyo cy'inyamaswa nacyo kizaba kirimo kuremwa none nagira ngo mbabaze igishushanyo cy'inyamaswa tumenya ko cyaremwe bitewe n'inzara n'ibyorezo oya Yesu yaravuze ngo hazabaho inzara n'iki n'ibyorezo n'intambara ntabwo kuba igihugu runaka cyarwanye n'ikindi tubyita ubuhanuzi cyangwa ngo tubwirwe icyo kintu n'ikintu kidasanzwe kuba icyorezo cyaje reka mbabwire na nyuma y'iki ngiki azaza ikindi kandi azakomeza kuza ikindi kuko icya mbere ubizana afite umugambi we ariko nanone nagira ngo mbabwire bantu b'imana ntabwo dukwiye guhanga amaso ibyorezo dukwiye guhanga amaso umwami Yesu kandi iki kintu kizadufasha mu ntambara zacu za buri munsi none se ikibazo ni iki igishushanyo cy'inyamaswa ni iki ni iki rwose ndaza kujya mu gitabo cy'intambara ikomeye igitabo cy'intambara ikomeye harimo amagambo akomeye nifuza ndahera kuri page ya 300 ndahera kuri page ya 320 319 yego 318 ni ikigisho ndumva mwese mukizi kandi ndifuza ko iki kigisho muza gutaha mukakiga ni ikigisho kivuga ngo amategeko ntakuka y'Imana yego ndumva ni icyo ngicyo hano baranditse ngo ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa ahagaragazwa neza ubutegetsi aho abaturage bafite ububasha mu gushyiraho amategeko ibyo bikaba ari igihamya kidashidikanywaho cy'uko leta zunze ubumwe za Amerika ari cyo gihugu cyavuzwe mu buhanuzi icya mbere tubanze tumenye ko igishushanyo cy'inyamaswa kigomba kugirira he kuremerwa muri leta zunze ubumwe za Amerika iryo ni ihame rya mbere ariko se igishushanyo cy'inyamaswa ni iki kandi kiremwa gute iyo shusho n'inyamaswa iremwa na ya nyamaswa y'amahembe abiri kandi kabisa nayo none kandi yitwa igishushanyo cyayo bityo rero kugira ngo tumenye ko icyo gishushanyo kimeze ndetse n'uko cyakozwe tugomba kubanza kwiga ibiranga inyamaswa ubwayo ariyo bupapa igishushanyo cy'inyamaswa gifitanye isano cyane n'ubupapa ariko nanone kigomba kuremerwa muri Amerika dusome kugira ngo leta zunze ubumwe za Amerika zireme igishushanyo cy'inyamaswa ubutegetsi mu by'idini bugomba kugenga ubwa leta aya magambo aratangaje leta niyo izaba iyobora idini cyangwa idini niryo rizaba riyobora leta dusomye ngo iki idini rigomba kuba riyobora leta ntabwo ari leta igomba kubiyobora iki idini ibi bintu murimo kubona mukabona umuyobozi w'idini runaka bamushyizeho igitutu leta akoze ibinini muzabyite ubuyobe mubyite intege nke ariko ntimukabyite igishushanyo cy'iki cy'inyamaswa ni ubujiji hano barimo baratubwira ko kugira ngo leta z'umwe za Amerika zireme igishushanyo cy'inyamaswa ubutegetsi mu by'idini bugomba kugenga ubwa leta kugira ngo ubwo butegetsi bwa leta nabwo buzakoreshwe n'itorero mu gusohoza imigambi yayo mu magambo make amadini azakoresha leta azabarusha leta imbaraga ariko ibi bintu bigomba guhagurukira muri Amerika kuko muri Amerika niho hari ubuprotestani bukomeye
hari amagambo hano banditse kuri page 319 avuga ngo uwitwa Charles Bisha mu kibwirizwa cye cyo mu mwaka w'1846 yaravuze ati abayobozi bo mu matorero yivuga butumwa y'abaprotestani ntibashyirwaho mu rwego rw'igitugu gikaze gishingiye kukubahisha umuntu gusa ahubwo uko babaho uko bagenda nuko bahumeka ni ibintu byanduye rwose ndetse buri saha ikibi cyabo gikomeye cyane nuko bahisha ukuri maze noneho bagapfukamira ubuhakanyi mbese uko siko byagendekeye Roma mbese ubu ntitwongera kubaho nkuko yabayeho abantu benshi bahita bavuga ngo uyu mugabo yavuze yuko itorero ry'abadivanisti ririmo kubaho nkuko Roma ibayeho ntabwo uyu mugabo iki kibwirizwa yagitanze mu itorero ry'abadivanisti oya uyu mugabo mujye kuri YouTube bambe mujye kuri Google mandika amazina y'uyu mugabo mubona mu ntambara ikomeye murebe uyu mugabo yari umugabo w'umuvugabutumwa w'umupresbiteriyene yari umuhimbyi w'indirimbo zimwe ziri no mu bitabo bitandukanye ntabwo yari umudivanisti kubw'ibyo rero ubu buhamya yatangaga ntabwo yabutangaga yerekana ibirimo kubera mu badivanisti ahubwo yabutangaga yerekana ibyaberaga mu madini y'abapresbiteriyene igihe bizaba bigezweho mu muhati wo kugira ngo habeho ubumwe intambwe yonyine izakurikiraho niyo gukoresha imbaraga reka rero mbabwire amagambo akomeye igihe amatorero akomeye yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika azahuriza hamwe ku ngingo z'amahame amwe ahuriyeho azatera leta no gushimangira amategeko yayo ndetse no gushyigikira ibigo by'ayo matorero icyo gihe nibwo Amerika irangwa n'ubuprotestani izaba iremye igishushanyo cy'inyamaswa bityo ingaruka izavamo nta kabuza n'ibihano leta izahanisha abatazemera inyigisho zayo turi muri Amerika ntabwo turi i Kigali ibi bintu turimo kwiga biri muri Amerika ariko inshuti zanjye nagira ngo mbabwire ni byiza kugira amakenga ni byiza kwitegereza ibintu byabaye ugashishoza ukajya mu byanditswe byera ni byiza kubana n'Imana uyisaba kumenya ibintu birimo kuba ariko ni ikosa cyane Satani ajya dufatira mu kwitiranya ibintu no gutuma twatura ibintu n'iminwa yacu ariko tutabanje gucukumbura igishushanyo cy'iyo nyamaswa ni page 320 igishushanyo cy'iyo nyamaswa cyerekana bwa buprotestani bwahakanye buzagira imbaraga igihe amatorero y'abaprotestani azitabaza ubutegetsi bwa leta kugira ngo buyafashe gushimangira inyigisho zayo ikimenyetso cy'inyamaswa nacyo kiracyasobanurwa ikiranga inyamaswa cyihariye ari nacyo kiranga igishushanyo cyayo ni ukwica amategeko y'Imana mu magambo make ikimenyetso cy'inyamaswa n'igishushanyo cy'inyamaswa bihurira ku kintu kimwe cyo kwica amategeko y'iki y'Imana muri aya mategeko agomba kwicwa page 322 banditse basobanura hasi ariko mu gikorwa cyo guhatira abantu inshingano mu by'idini bikozwe n'ubutegetsi bw'isi amatorero ubwayo azakora igishushanyo cy'inyamaswa bityo rero guhatira abantu kuruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bizaba ari uguhatira abantu kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyane muri ibi bintu dusoma harimo agapfukamunwa harimo covid icyo nashaka kubwira ngiki ntabwo mvuze yuko covid idashobora kuba igare abashinzwe igishushanyo cy'inyamaswa bashobora kwifashisha kugira ngo bige uburyo bwiza bwo gukontorora abantu ntabwo mvuze yuko iki kimenyetso cy'inyamaswa nacyo twize abashinzwe kugishakira inzira ntabwo mvuze yuko muri covid batabona inzira bacamo ariko icyo nagira ngo mbabwire ngiki mwikwitiranya igishushanyo cy'inyamaswa n'urukingo mwikwitiranya igishushanyo cy'inyamaswa no kuba umuyobozi umwe yafatanye mu kiganza n'undi oya ahubwo umuyobozi ashobora kugira ubuyobe umuyobozi ashobora kugwa umuyobozi ashobora kugwa mu bugambanyi ariko twibyitiranya n'iki n'igishushanyo cy'inyamaswa nshuti zanjye nagira ngo mbabwire twihuta uru rugamba turimo n'urugamba rudusaba gusenga n'urugamba rudusaba kubana n'Imana hano muri iki gitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe page ya 337 baranditse ngo mbese ni iki cyashoboraga kuba igishushanyo cy'umupapa
nurundi rwego rugize ubumwe bw'itorero na leta mu yandi magambo nurwego ruhuje hamwe itorero na leta niburyo bene iki gishushanyo gishobora kuremerwa muri leta z'ubumwe za Amerika nimureka amatorero ya giprotestanti yambara umwambaro w'ububasha bwo gusobanura no guhana ubuyobe gushimangira amahame yabo binyuze mu guhabwa ububasha bwo kubabaza no guhana bakoresheje itegeko rya leta maze murebe ko tutazagira ishusho nyayo ubupapa bwari bufite mu gihe cy'ubushobozi bw'ikirenga ryigeze kugira mu magambo make aha naho barimo barasobanura yuko igishushanyo cy'inyamaswa niki ni igihe ubuprotestani bwayobye bugomba gufatana mu kiganza bukitabaza leta ya Amerika kugira ngo hajyeho amategeko n'amabwiriza yicisha abuze umudendezo n'umutekano abantu baruhuka isabato kubw'ibyo rero ibyabaye muri no covid ni imyitozo yitonde cyane kandi iyi myitozo ishobora kuba ari akantu gato kerekeza ku bintu bizaba ariko nanone kwicara tukavuga yuko ubuhanuzi bwose bwasohoreye muri covid ni ubuyobe ndagira ngo mbabwire amagambo akomeye imana ishaka yuko abantu bumva uyu munsi mfite igitabo ni igitabo cyitwa umurimo wa gikristo icyigisho cya 14 umudendezo mu by'idini urugamba ruheruka mu ntambara ikomeye iri hagati ya kristo n'abamarayika be na satani n'abamarayika be ruzaba rushingiye ku mategeko y'imana kandi iyo ntambara niyo izasoza amateka y'isi abantu bari mu myanya y'ubuyobozi ntibazirengagiza cyangwa ngo basuzugure isabato gusa ahubwo bazatanga amategeko avuye mu biro byabo maze bahatira abantu kubahiriza umunsi wa mbere w'icyumweru basaba abantu kubahiriza imigenzo n'imiziririzo bishyigikira iyi gahunda yashyizweho n'abantu bazereka abantu ibiza biri ku butaka no ku nyanja imigaru y'imiyaga imyuzure imitingito no kurimbuka gutewe n'inkongi z'umuriro maze bavuge ko byose ari amateka imana yaciriye ku bari mu isi kubera ko ibabajwe n'uko abantu batubahiriza umunsi wa mbere w'icyumweru ngo baweze ibi biza bizakomeza kwiyongera icyago kimwe gisimbura ikindi kandi abirengagiza amategeko bazatunga agatoki abantu bake bakomeza isabato yo mu itegeko rya kane nk'aho ari bo ntandaro y'uburakari imana ifitiye abari mu isi iki kinyoma ni amayeri satani yakoresheje kugira ngo afatire mu mutego abantu batari maso aya magambo yanditswe mu 1994 cyo nagira ngo mbabwire mu gihe turangariye covid satani arimo aratwambura isabato satani arimo aratwambura amategeko y'imana umuntu agahagarara ahantu ngo yarakingiwe ariko ari umwesikoro undi agahagarara ahantu ngo ntabwo yakingiwe ariko n'ubundi afite mesaje zo kumutambutsa ahantu ko yakingiwe kandi atarakingiwe aba bantu bombi ninde washyirwaho ikimenyetso cy'imana mu ruhanga nta n'umwe hawe icyo nagira mbabwire rero ngiki nubwo murimo gutunga agatoki mu itorero ibyapfuye nimwibuke yuko ejo bundi abantu twese bazaba badutunga agatoki ko ari twe kibazo kubw'ibyo rero imana muri uyu mugoroba ibakorera ibintu bidasanzwe ibumvisha ibintu bidasanzwe igishushanyo cy'inyamaswa byanga byakunda uyu munsi ubuprotestani bwayobye burahari ariko ntabwo buragira ububasha ku buryo amategeko y'abo baprotestani yamanuka akaza aha ni ikosa rero rikomeye kwitiranya igishushanyo cy'inyamaswa n'aba bantu bayobora amadini mujya mubona ku murenge bari hamwe pasitoro shehe padiri n'umuyobozi w'umurenge ubona bagendana mu by'ukuri igishushanyo cy'inyamaswa kigomba kuremwa n'ubuprotestani bwayobye kiriya nacyo ni impuzamadini ariko ntabwo ari igishushanyo cy'inyamaswa kuko bariya bantu bombi ntibemera umwami Yesu kandi bariya bantu bombi ntabwo barahuza inyigisho icyo nagira ngo mbabwire ngiki gusa n'imikorere yabo nabo bakeneye gusenga cyane kuko satani agenda ategura ikibuga ku buryo ubuyobe nyirizi niyo buje abantu basanga bari bamenyereye ikintu kijya gusa nabwo habeho gusenga habeho gusengera aba bayobozi b'itorero habeho gusenga k'umuntu ku giti cye kugira ngo imana itunganye uruhanga rwe
mbere yuko igishushanyo kiremwa, mbere yuko igishushanyo kiramwa, abantu bagomba gutangira kwiramya, abandi bakaramya isi, abandi bakaramya ubuzima, abandi bakaramya ibintu bitandukanye. Ariko mwubaha Imana, muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ngiki cyifuzo, ndifuza yuko mwabana n'Imana. Nimugende mwihererane Yesu, mumubwire ngo ibihe ko byaducanze tubigenze gute. Yesu azakoresha ijambo rye. Ariko nagira ngo mbabwire, niba hari indwara mbi turwaye, ni indwara yo kwitiranya ibintu bitewe n'agahinda dufite, bitewe n'ibintu birimo kutwituraho ari byinshi. Nimureke mwituze no mu byiringiro abariho dukirizwa mu izina rya Yesu.